Murakaza neza bene data, iyi ni Penuel Training Center. Ni cya cyicaro duhuriraho kugira ngo tubashe gusangira ibyanditswe byera mu buryo bw'inyigisho. Rero tukaba tubiyegereje kugira ngo tubashe gukomeza ibitabo by'abahanuzi batoya. Abahanuzi batoya twavuze ko ari abahanuzi 12. Muri abo bahanuzi 12, batatu muri bo bakoze nyuma y'ubunyage, abandi 9 bakoze mbere y'ubunyage. Twabonye ko ibanga ryo gusobanura cyangwa ryo gusoma ibi bitabo by'abahanuzi batoya kugira ngo ubashe kubyumva, ugomba kumenya igihe umuhanuzi yahanuriye. Niba yarahanuye mu gihe cy'ubunyage, mbere y'ubunyage cyangwa nyuma y'ubunyage. Ikindi ugomba kumenya, niba yarahanuriye amajaruguru ari bwo bwami bw'Abanyisiraeli, cyangwa yarahanuriye amajepfo ari bwo bwami bw'Abayuda. Hari n'abandi bahanuriye ibihugu by'amahanga, kuko tuzabona umuhanuzi Yona. Umuhanuzi Yona ntabwo yahanuriye Isiraeli, nta nubwo yahanuriye Abayuda, iwe yahanuriye Ininewe. Nkuko tuzabona nanone umuhanuzi Obadiya, nawe yahanuriye Edomu, nubwo yagiye avuga andi moko akikije Isiraeli, ariko aho Imana yamuhagurukirije guhanurira ni mu Banyedomu. Tuzabona umuhanuzi Nahumu. Umuhanuzi Nahumu nawe yahagurutse ari guhanurira Abasiriya nyine, aribo b'Ininewe. Ni ukuvuga ko nta mesaje yigeze atanga mu Bayuda, nta mesaje yigeze atanga mu Banyisiraeli. So bishaka kuvuga ngo iyo umenye mesaje umuhanuzi yari afite, ukamenya n'abo yayihaga, ukamenya n'igihe yayitangiye, ni mbere y'ubunyage, ni mu gihe cy'ubunyage na nyuma y'ubunyage, icyo gihe biragufasha kumva ibitabo by'ubuhanuzi. Ubushize rero twabonye igitabo cy'umuhanuzi Hosea, twavuze ko tuzagenda tubikurikiranya uko bikurikirana muri Bibiliya. Igitabo rero gikurikira hakurikira igitabo cy'umuhanuzi Yoeli. Twabonye ko umuhanuzi Hosea we ubuhanuzi bwe bwose yabukoreye mu bwami bw'amajaruguru. Yoeli nawe ubuhanuzi bwe bwose yabukoreye mu bwami bw'amajepfo, ariho twita mu Bayuda. Ni ukuvuga ngo aho niho yanuriye, aho niho yakoreye ministry. Igitabo cya Yoeli ni igitabo gitoya, gifite ibice bitatu gusa, ariko twavuze ko nubwo coba igitabo kinini cyangwa gitoya, message ibirimo yose ni message y'Imana, zose ni message zifite agaciro. Doesn't matter ko bacita ngo ni umuhanuzi mutoya cyangwa bakamwita umuhanuzi mukuru, twebwe icyo tureba nuko message Imana yamuhaye, kandi iyo message ikaba ari message ifite imbaraga. Iki gitabo rero tuvuze ko umuhanuzi yakoreye mu bwami bw'amajepfo, ariko bw'Abayuda, kandi igitabo kigizwe n'ibice bitatu. Titre y'igitabo citwa ngo ni umunsi w'Uwiteka. Ni ukuvuga ngo iri jambo ryavuzwe inshuro nyinshi, avuga ngo umunsi w'Uwiteka. Iyo bavugaga umunsi w'Uwiteka mu isezerano rya kera, babaga bavuze umunsi w'urubanza. Kandi iyo babaga bavuze umunsi w'urubanza, ntabwo ari ruriya rubanza rw'imperuka bavugaga, akenshi bavugaga ibyago bigiye kuba ku bwoko bw'Imana. Muribuka ko ubwami bw'amajaruguru bwatewe n'Abasiriya, bafata ubwami bwose bw'amajaruguru. Ni ukuvuga ngo iyo bavugaga umunsi w'Uwiteka, kwari ukuburira Abanyisiraeli ko bazagwa mu maboko y'Abasiriya. Iyo bavugaga umunsi w'Uwiteka ku Bayuda, bavugaga ababi b'Ababuloni ko bazaza bagasenya umurwa, bakabafata bakabajana iminyago. Ni ukuvuga ngo abantu bose ntibagiye iminyago, kubera ko hari mu gihe cy'intambara, hari abishwe n'inzara, hari abishwe n'indwara, hari abishwe n'ibindi byorezo bitandukanye, hari abahunze. Ni ukuvuga ngo wari umunsi w'urubanza, cyari igihe kibi, kandi noneho ibo babyitaga ko ari inkoni y'Imana, niyo mpamvu bavuga ko ari umunsi w'Uwiteka. So uwo munsi rero w'Uwiteka babaga bavuze urubanza rugiye kuba. Umwanditsi w'iki gitabo rero ni umuhanuzi Yoeli, niwe wiyandikiye ubu buhanuzi. Baratwereka ko yakoreye mu gihe kimwe n'umuhanuzi Hosea, nabo baravuga ko yakoze mu myaka ya 760 mbere y'ivuka rya Yesu Kristo.
intego yuyu muhanuzi rero yarafite intego zigera kuri zitatu. Intego ya mbere kwari gusaba ubu bwoko guhindukira. Twabonye ko ni message y'aba bahanuzi bose, nta muhanuzi utaravuze urubanza, nta muhanuzi utaravuze kwihana, nta muhanuzi utaravuze ibyiringiro. Ni ukuvuga ngo nubwo haba hari urubanza ruba ruri imbere yabo, ariko nanone Imana itanga ibyiringiro ikavuga ati nyuma y'ibyago nzongera mbibuke, nzongera mbane namwe, nzongera mbagirire neza. So iyo niyo message ihumuriza, kuko twabonye nko mu isezerano rishaho ubuhanuzi bwose bwo mu isezerano risha ari ubuhanuzi bwubaka umubiri wa Kristo, n'ubuhanuzi buzana ihumure, n'ubuhanuzi bufasha umubiri wa Kristo gukura. So niyo mpamvu rero ubuhanuzi rero bwo mu isezerano rya kera buravuga iby'urubanza, buravuga iby'umunsi w'Uwiteka, buravuga ibyago bigiye kuba ku bantu. So icyo rero nicyo kintu cya mbere kiri mu ntego, ni ugusaba ubwoko bw'Imana guhinduka. Intego ya kabiri kwari ukuvuga icyago cy'inzige mu ishusho y'Abakarudayo. Ni ukuvuga ngo umuhanuzi Yoheli yanuye avuga ko inzige zizatera. So hari abavuga ko zishobora kuba zari inzige, kuko nazo iyo zije ziza ari ibyago, ziraza zikitura mu gihugu, zikitura ku myaka, imyaka ikarumba yamara kurumba, noneho ubwoko bugasonza, ubwoko bwamara gusonza abantu bakicwa n'inzara. So ni ukuvuga ngo bibaye inzige izi z'udusimba cyangwa z'udukoko still kiracyari icyago. Ariko abandi bakavuga ko inzige yazivugaga ari mu buryo bwo kugereranya ingabo z'Abakarudaya ukuntu zizaza ari ingabo nyinshi. Ni ukuvuga ngo Imana ifite uburyo bwinshi bw'ibihano. Twabonye ku gihe cy'aba Noa Imana yakoresheje umwuzure, twabonye Imana ihana Abanyegiputa yagiza n'ibyago bitandukanye, yabatezaga inda, inzuzi zahindukaga amaraso, ikica uburiza bwabo bw'abantu bw'amatungo. Ni ukuvuga ngo Imana igira uburyo bwinshi bwo guhana abantu. Imyuzure ishobora kuza, imiyaga ishobora kuza, intambara ishobora kuza, inzara ishobora kuza. Ibi byose byari ibyago. Ni ukuvuga ngo yavugaga ko Abayuda bagiye guhura n'ibyago, bagiye guhura n'ibihe bikomeye. So niyo mpamvu rero iyo bavuga ibyago duhita twumva ko uyu muhanuzi yahanuye mbere y'ubunyage, kuko abahanuzi bose bahanuye mbere y'ubunyage, bose bapointingaga ku banyababuloni ukuntu bazaza bakagirira Abayuda nabi. Uwabaga yahanuriye nanone mu bwami bw'amajyaruguru nawe yapointingaga ku Basiriya, avuga ko Abasiriya bazaza bakagirira ubwami bw'amajyaruguru nabi. So niyo mpamvu rero bose bavugaga umunsi w'urubanza, ariko bagakomeza kwingingira abantu kwihana kugira ngo Imana ibashe kubagirira neza. Murabyikwa ko twabibonye mu buhanuzi bwa Yeremiya, yarasenze ariko Imana ntiyamwumvise, kuko yasengaga uko yigishaga ubwoko bw'Imana ngo buhindukire, ahubwo niko bwarushagaho kugira gute kuja mu bigirwamana, kugeza ubwo yirebeye n'amaso ye abona uko abanyebabuloni baje bagasenya umurwa bakajana n'abantu iminyago, kuko iwe yasengeraga ubwoko bwabo kwihana ariko Imana ntiyumva amasengesho ye kuko batihanye. Ariko nanone Imana imuhanuzi iramubwira ati nubwo bagiye nyuma y'imyaka 70 nzabagirira neza, nongere mbagarure mu gihugu cyabo. Intego ya gatatu nanone kwari ukumenyesha Abayuda umugambi w'Imana wo kubatabara mu bihe bya nyuma. Ni ukuvuga ngo iyi ni message twagiye tubona mu bahanuzi bose, batangirana ubuhanuzi bukakaye bagasaba abantu kwihana, ariko mu iherezo bakwihana batakwihana Imana nanone igatanga icyizere, igatanga ibyiringiro, kuko ari Imana y'urukundo. Bagiye bakoresha ijambo cyane ngo ni Imana itinda kurakara, ni Imana y'imbabazi, ni Imana igira ibambe, ikomeza kubibuka, ikomeza no kubagirira neza. Ibice bigize iki gitabo kigizwe n'ibice bibiri, nkuko twabonye ari igitabo gitoya gifite ibice bitatu gusa. Igice cya mbere kwari ukuburira ibikorwa bibi Abayuda bakoraga, kwari ukubaburira ibabwira ko mukora ibikorwa bibi, please nyamuneka nimuhindukire mwihane kugira ngo mubashe kuva muri ibyo bikorwa bibi Imana
ibashe kubagirira neza. Ibyo tubisanga muri chapitre ya mbere guhera ku murongo wa kabiri kugeza ku murongo wa 18. Igice cya kabiri kiravuga amasezerano, umugisha n'ineza y'Imana. Ibyo tubisanga muri chapitre ya kabiri uhereye mu gice cya 19, uhereye ku murongo wa 19 ukageza mu gice cya gatatu n'umurongo wa 21. So ibyo nizo bice bibiri tugabanyamo igitabo cy'umuhanuzi Yoheli. Amasomo dukura muri ubu buhanuzi, hari amasomo, hakaba noneho n'ibintu bigaragara cyane muri iki gitabo. Ibintu bigaragara cyane muri ubu buhanuzi bwa Yoheli n'umwuka wera. So kuko twabonye mu gice cya kabiri Imana iratanga ibyiringiro, aha rero nibwo avuga ngo izasuka umwuka wayo. Turabisoma cyane igihe cya Pentecoste, iyo tuvuga umwuka wera ngira ngo na Petero n'iryo jambo yakotinze wa munsi wa Pentecoste, ubwo bavugaga ngo basinze, ngo basinze kandi ari mu gitondo, ariko arababwira ati mwibuke ko byahanuwe ngo igihe cy'imperuka abakambwe banyu, abasore banyu, abakambwe bazarota, abasore bazerekwa. So no kuvuga ngo yarakotinze ijambo ryavuye mu buhanuzi bwa Yoheli. So uyu muhanuzi rero niwe wahanuye ibintu by'umwuka, niwe wahanuye ibintu by'ububyutse bizaba mu gihe cy'itorero, aricyo bitse igihe cy'imperuka. Iyo bavuze igihe cy'imperuka rero bavuga ko ari church age, ni igihe cy'itorero. No kuvuga ngo kuva itorero ritangiye mu kinyejana cya mbere kugeza uyu munsi kibarwa ko ari igihe cy'imperuka. Ikintu cya kabiri kigaragara cyane n'ububyutse no guhindukirira Imana. Ni ukuvuga ngo Yoheli nta kintu yasabaga Abayuda kwari ugubasaba kugira ngo baje mu bubyutse kandi bahindukirire Imana. So ikindi kigaragara cyane n'uruhare rw'uyu muhanuzi guhanura ibijanye n'umwuka wera. Twabivuze mu bigaragara cya mbere. Niki cya gatatu rero uyu muhanuzi ari mu bahanuzi rero bahanuye ibintu bya Pentecoste, kimwe n'uko ba Yesaya nabo bagiye babihanura, ariko bakabihanura mu buryo bw'amazi, kuko bagiye babivuga mu buryo butandukanye. Ariko we yavuze ko Imana izasuka umwuka wayo ku bantu bayo mu gihe cy'imperuka. So ibyo nibyo bintu bitatu bigaragara muri iki gitabo cy'umuhanuzi Yoheli. Amasomo dukuramo, isomo rya mbere ni umunsi w'Uwiteka. Umunsi w'Uwiteka, iri jambo ryakomeje rigenda rigaruka umunsi w'Uwiteka. Tuzabibona cyane muri aba bahanuzi batoya bagiye bavuga umunsi w'Uwiteka, ari wo munsi wa judgment, ari wo munsi w'urubanza. Ariko hano we nta kindi yavugaga, umuhanuzi Yoheli yavugaga Abanyebabuloni ukuntu bazagirira umurwa n'ubwoko bwose bw'Abayuda nabi. Irindi somo rya kabiri ni ibihano nk'inzara, inzige, n'ibindi ibihano Imana itanga. Murabyibuka Dawidi amaze gucumura, Imana yamuhitishijemo ibintu bitatu, iramubwira ati se nzane mugiga, nzane inzara, cyangwa se mpagurutse irindi shanga ribashe gutera ubu bwoko. So ubwo ni uburyo Imana ikoresha bw'amakatastrofe. Donc Imana ikoresha ibintu bisanzwe kugira ngo ibashe guhana ubwoko bwayo. So iryo rero niryo somo tubona hano mu isezerano rya kera. Imana yashoboraga gukoresha kimwe mu bintu bisanzwe kugira ngo ibashe gusohoza umugambi wayo ku bana bayo. Irindi somo twiga hano nuko Imana itanga amasezerano y'ibyiringiro. Twarabibonye mu bahanuzi bose, ba Yeremiya batanze ubuhanuzi bukaze cyane, ba Yesaya batanze ubuhanuzi bukaze, ariko nanone usanga muri conclusion zabo zose ziba ziherekejwe n'amagambo y'ibyiringiro, amagambo akomeza, amagambo yubaka,
amagambo avuga imbabazi z'Imana gukiranuka kwayo n'ubutungane bwayo no gukomeza kugirira ubwoko bwayo neza. So isomo rya nyuma ni isezerano ry'umwuka wera ku itorero. Isezerano ry'umwuka wera ku itorero. Ni ukuvuga ngo umwuka wera tubona cyane mu isezerano rya kera. Iyo tuvuze isezerano rya kera tubona Imana. Imana rero ni yaba abahanuzi bahanuraga nk'umuhanuzi Ezekiyeli niwe wavugaga ko yabaye mu mwuka. Ni ukuvuga ngo iyo tugeze mu isezerano rishya tubona Yesu Kristo yarakoze ariko nawe ngo aje kuzamurwa arababwira ngo ntabwo nzabasiga nk'imfubyi ahubwo nzabasiga nzabasigira umufasha ari we mwuka wera. So ni ukuvuga ngo Imana mu isezerano rya kera yakoraga cyane nk'Imana Data, mu isezerano rishya ikora nk'Imana Umwana, irongera ikora nk'Imana Umwuka Wera. Ni bwa butatu bw'Imana Imana yagiye ikora mu byiciro bitandukanye. So ni ukuvuga ngo rero isomo dukura muri ubu buhanuzi bwa Yoweli ni uko yashoboye guhanura ibijyanye n'Umwuka Wera uzaza ku itorero, uzaza ku bwoko bwayo mu gihe cy'imperuka, ari uzafasha itorero, ari uzazana ububyutse, ari uzafasha abantu kujana ubutumwa bakabugeza ku mpera y'isi. Muncamake rero icyo nicyo gitabo cy'umuhanuzi Yoweli. Ni igitabo gifite ibice bitatu gusa kandi uzasanga cyane iki gitabo bakunze kugikoresha igihe cya Pentecoste, cyane cyane bakoresha n'ibi by'inzige kuko inzige zaje ari ibyago, ariko nanone Imana irarestoringa. Ni ukuvuga ngo Imana izayongera gusana ibintu ikabisubiza mu buryo, kuko twavuze ngo titre y'iki gitabo ni umunsi w'Uwiteka. Nanone kino gitabo kikerekana Kristo nk'umurestora cyangwa nk'usana cyangwa agasubiza ibintu mu buryo. Twabonye ko ari bwo buhanuzi bufundikira kino gitabo, ni ukwerekana ko hari ibyiringiro ubwo Imana izasuka umwuka wayo ku bwoko bwayo mu gihe cy'imperuka, ariyo revival, no kugirira itorero neza no kugirira abana bayo neza. Ubu buhanuzi rero bwa Yoweli bukaba burangiriye ahangaha. Reka dusenge Imana kugira ngo ubutaha tuzabane mu gitabo gikurikira cyo muri aba bahanuzi batoya. Uwiteka Imana igira neza, tugushimiye ku ijambo ryawe, tugushimiye ku buhanuzi bwawe. Nguko imvura igwa mu butaka igira icyo ihindura, niko n'ijambo ryawe iyo rigeze mu mitima yacu, ijambo ryawe iyo rigeze muri twe, ijambo ryawe iyo rigeze mu bwoko bwawe, ritabura icyo rihindura mu buzima bwacu. Urakoze kutugirira neza, urakoze kudufasha, ni ku bw'izina rya Yesu Kristo dusenze. Amen.